Oya, kihorera ariko, have, kihorera. Umva se, mubabarira ariko nyamuneka, have, mwihorere. Reka barashobora kuba ari ako se umugore, ahubwo se tugiye gupfa umugore w'abandi nyine, tugiye gupfa umugore w'abandi. Wambabariye ko atari njyewe yari inzara kuko wambabariye. Ndagira ngo mbereke. Cyamwihorera ariko. Ndashaka kumuhereza. Erega buriya ushobora gusanga Abantu biba muri karitsiye. Ushobora gusanga ari inzara. Ejo. Karame. Meze bite? Meze ute se? Meze neza. Ah, wari uryamye se burya? Kwitegura, ngiye mu kazi, amasaha yageze. Ugiye mu kazi isaha? Yego. Reka se. Ah, ndabasha, ndabona wambaye neza, umeze neza, bisa. Koze cyane. Azi chéri ko ngukumbura nkakubura. Kuki wowe urankumbura? Kuri nsigaye gushaka nkakubura. Ujya hehe se? Njya kunywa icyayi nkasanga ntuhari, najya kurya ibiryo nkasanga ntuhari, buri gihe uba wibereye bize mu kazi. Izina yanjye nawe reka ikibazo, telefone nawe iba yagutwaye. Ubu se mbane nza nitegura utari hariya? Ese ugira ngo nze nkwambike? Chéri wakananyambitse ubundi se ubu nambaye neza we? Ndebera chéri. Sha, wambaye neza cyane rwose, waryoshye neza. Hano nta tuntu turimo, ipasi yafashe. Ngo ngiye kwishakiye rwose, sha yafashe kadogo, ndabona wayiteye neza. None se chéri, ubwo si ubwo ndaza kukubona gute ko Reka njye ku kazi, ntagushaka? sibyo? Turabonana. Sha mbabarira ugasibe. Turabonana. Ihangane ugasibe. Reka njye mu kazi sha, niko katugirira Ariko byose. jyayo ntacyo. Byose ngaho, bye. Bye. I love Turi you. kumwe. Love you too. Meze bite? Umeze neza. Nshaka hano hirya gatoya. Wagerayo se? Hano hantu Iminota mikeya nkahita ngaruka. hasigaye hariho ivumbi. Ni ikibazo. Usigaye ubibona nawe. Ubu byo ntibyabate no mu gihe cy'izuba. Wari uri kumbwira ngo? Niba ndakubwira hari umuntu ugiye kureba hano hirya gatoya. Nahita ngaruka n'iminota mikeya nta Aya ntabwo byakunda ndetse ntabwo wabimenye. Ibiki? Ufitiye amakuru rega, ese urabona niwo gukora isuku ku busa gutyo gusa? Hano. Habaye iki se? Ese ntabwo uzi ko mukuru wanjye ariwe mushiki wawe agiye kuza kugusura? Eh. Agiye kuza se? Mwiriwe, mwiriwe. Eh. Eh eh. We. Eh, baba Wabaye we. umusirimu. Urabura mushiki Muraba wanjye. neza. Waragiye nawe Asigaye urahera. asigaye azi no kwambara fime. Kuko wabaye umusirimu. Ntabwo nzi agakobwa asigaye. Ntabwo byabura. Uraba nawe. Umeze ute? Meze neza. Nanjye nuko. Ariko Ubwo usigaye wajya usa unyaruka neza. Ah, merci. Mumeze mute se? Umva, Turaho. nari ngiye mu kazi, ndavuga ngo ntabwo nagenda ntanyuze hano. Mumeze mute se? Turaho, turi amahoro rwose, ntacyo bitwaye. Ufite imyeyo se nkabamo ntari gukubura ga? Eh, nari ndi gukubura ariko Nsanzemo wagira ngo nabisoje. muri mu nkuru. Eh, nari ndimo kumubwira ko ugiye kuza. Ndakwemera si. Eh, yari agiye kugenda Se, Ahantu uri sha ndimo hakubuye neza. ndihuta rero, urumva? Mm. Nagira ngo mbahe amafaranga mwari mwanyatse. Ndavugisha ukuri. Yego rwose. Thank you. Nuko reka nkubwire, Imana ikizamikuye pe. Reka mbahe amafaranga mugende mukemure ibibazo byanyu, ntimuzahangayike mpari, sibyo? Murabizi ko mbakunda, ni mwe muryango mfite nta bandi, sibyo? Ni ukuri urakoze cyane. Okay. Urakoze kutuzirikana rwose. Ni impamo, nta bandi nkunda nkamwe. Ko mu minsi ishize nari ndimo mbwira nigena ko nshaka ko tuzaza kugusura. Nimugire muzaze namwe. Ariko ahantu uri hakuguye neza. Si wazatwoherereje Meze neza iki se cyane. tukaza kugusura? Mwebwe nimuhumure, ntacyo mwansaba ngo ntibenge. Kandi njye nzahamara. Kuko ubuzima bwanjye bwose Ushobora bufite ku kuzamara bwanyu, sibyo? Noneho rero ndi kwirukanka, amafaranga yandakeka urebe kuri phone yawe yageze, siko mwanterekeye? Ariko nawe urihuse rwose, nta no Ubwo kwicara. duherekeza utinjiye no mu nzu. Aha, mbisa nigire mu kazi mama Ariko we. nta kibazo niba Akazi uri kwihuta. keza. Sawa. Gereyo amahoro. Eh. Mbese ngira ibyishimo. Cya kibazo hashize gikemuka. Uzi ko mushiki wa mukuru wacu yahindutse? Yabaye n'icyuki cyagiye inzobe. Yuwe, harya Yavuye telefone nabi iri ari he? igikara. Ntabwo ntabwo atubeshye. Telefone yanjye iri he? Ugenda urebe, ntabwo mushiki wacu yatubeshye. Shana, wasanga atubeshye. Umugabo wa mbere ajya mu kazi anyweye icyayi. Umugabo ni wowe uzi ko washatse. Rwose ubu ndacanisha iki? Twa duti twanjye nuko maze. Yewe, ngiye mu kazi. Waramutse neza. Urakomeza neza. Wanabyutse none. Wagira ngo ntabwo tuba twararanye. Nyine njye mba nagukumbuye, ariko nuko nawe mba mbona nta suku, ariko nyine ngiye mu kazi, ariko numva nanagukumbuye. Reka nzi, ubundi wabyutse saa ngahe? Nabyutse kare, nzi ngo ugiye guteka icyayi ugende mu kazi uriye unyweye icyayi, none ndebera. None ko wihuse. Nabi ahubwo. Oya chéri, Shyira buretse. amafaranga uri bukoreshe. N'isukari yari yashize, ahubwo nari n'ikibiriti cyo gucana imbabura. Eh, ese ntari bukupa neza? Oya chéri. Hmm? Ubu ngo bakuyemo n'ayandi kabo. Aya Kabizi ko amafaranga aya ngaya uyafite, ariko nayo wagiye kugira ngo ntakandagire inyanya z'abandi nyamuneka, kandi Eh. zitasigaye ziba cyane. Hano nyine nsigaranyemo 5, ndagira ngo ninkandagira inyanya z'abandi mbona uko nza N'imboga gusa koko? Oya, humura. Ngo ni uko umuceri uba uri mu nzu koko, 4000. Gusa hano ariko nta nzara ibamo. Wowe Ahubwo ugure n'utuyinyo. Ubu nyibiyemo nta ntaza two guhamagarana. Eh, ariko ndaza kukwihamagarira. Kazi keza, chéri wanjye. Ndabona ntarebeye. Ndagukunda. Nanjye uri ku mutima. Nzanire umugati. Nta kindi. Nka bébé wawe nyine. Aka kajwisi. Eh, nta kibazo, si niwe wanjye ubundi. Sawa, urakoze. Apfuka nyishyire mu nzu ino mbabura, n'ubundi nta kintu kimara gusa ndateka ibyo ndi buryo njyenyine. Chéri, chéri. Chéri. Amaye. Se noneho umeze utera? Se bakugonze none biteze? Yaba nanjye nicara amaguru yashyiraga, nta kibazo. Yaba chéri wiheta we. Ariko se byagenze ute se? Chéri nawe. Arwaye? Bakugonze se? Umutwe? Ni ibisazi se? Byagenze gute? Chéri nawe ukaze ibintu. Ibisazi bivuye heza. Ese niba atari ibisazi? Oh. Ah, Chéri, ndashaka amazi. Wampa amazi yo kunywa. Mbona ku mazi. Cabanguka. Sibwo wabangutse. Wumiwe noneho. Akiramo ayangana. Ntabwo tuzi, ntabwo najya nywa amazi menshi. Sha chéri, nawe ntukajya ungora. Ubundi manza unywa aya ngaya, niba ari umutwe urakira umuti se bigombera kuba amazi menshi. Eh, basi mama, reka nze nkuzanire amazi. Reka nkuzanire amazi. Wowe uri muri ya mikino yawe, ntabwo ubona ko umuntu yarenga. Njye rero ibintu byose menyereye ko uba uri mu mikino. Uramba nzi kuri ku kintu uri gutera. Uyu Se munsi koko warwaye? Uyu munsi nta mikino ihari. Oya se. Kunywamo umuzimu. Yego mana. Yego, uzi ko waba ufite icyapa koko. Ako humura, urakira chéri. Ariko se ngo warwaye iki? Njye kuba niryamiye. Oya. Imarete yembikira. Yego, ugiye kugira umucakara. Nkuzaniye amazi. Ari. Oye. Aha, abagabo barabona. Kanwinywera ubwo urahaza. Loveness, Loveness, urabona uzabaho gute ko kutarya? Urabona udashaka kutugora koko? Byuka urya bino biryo, unywe n'amazi, basi ngwino mwegure. Ega nangahe uzazana amazi. Esha, noneho ko mbona mwitambitse mu nzu wagira ngo muri za rumoroki. Ite byaha? Emwe. Mbona nubwo wita ku mugore wawe kandi arwaye cyane, ameze Are. gutya, arembye. Yego ye. Uzi ko afite n'umuriro mwinshi, wagiye kumuzanira ibinini. Nakubwiye imiteto yanyu muba mufite hano i Kigali. Siko. Ararembye ni ukuri. Ararembye. Kuki se atarembye we akaremba? Uzi ko n'ibiryo byamunaniye? Ibiryo byamunaniye. Iyo uvuga ikibazo cy'ibiryo rero hano i Kigali, uzi n'ukuntu bihenze kubibona. Nakunera dushaka iki? Ahubwo ajya arya bikeya. Ushaka kurya iki? Ahubwo rero mva nkubwire ikibazo kiri hagati aha ngaha, musigaye mukigita byinshi wagira ngo muri imbere, ibiryo ntabwo umuntu azabibona. Mugira utuntu tugabanuke, uve hano ugende ushake ubundi buzima, ahasigaye dusigaye twiranja nk'abantu babiri nibura. Ntabwo byakunda ko nsiga umuvandimwe wanjye arwaye arembye gutya. Ko mada urabyumva iki se? Nta nubwo avuga. Ese ubwo urumva yabasha kuvuga kandi ameze gutya? We rese reba nk'ubu yarakoraga ntagikora, ubu ngubu aka kaboko kanjye kazana Ariko ubundi gutya ko ari niko wowe kazatunga mugabo, abagore ntabwo babiri. Wagenda ukajya ukora ukaza ukamutunga, ugasanga ari n'imvune arwaye. Nkatunga abagore babiri are. Ndetse nk'ari ukumurwaza ntabwo Nubwo nzataha. waba uri Bill Gates watunga abagore babiri? Njye ni ukumurwaza nzataha, ariko ujye umenya ko uri umugabo uhe n'agaciro umugore Kuri wawe. kumwuhira amazi se yewe. Ese ko ariyo wamuhahiye nyine? Nk'umuntu wakoze, iyo utanga amafaranga bakakugurana fanta byibuze ukaba yariye nabi nkubwira, reka muzamugaragara rero mva nkubwire, singaruke ngo ngusange aha. Ntaho. Wabyumvise ngo iki? Ntaho njya. Buriya reka nkubwire imikino ngenda Njye mvuga nayihaze. rimwe simvuga kabiri. Uru Ntaho. rugo ni urwane, ntabwo uri kunyumva? Uru rugo ni urwane. Ndavuze ngo mu minota itarenze ingahe, 5, sinzi ngo ngaruke ngo ngusange. Ntabwo musiga ameze gutya. Ariko kutabishyira mu bikorwa mbona aricyo kigorana, uretse nzi bwa bwenda bwawe. Ubundi ibi bikapu nta mbere zibamo. Akira, haguruka, muhaguruke, murekure, nta kibazo, murekure najyame azakira Ariko se ntwara neza. Oya, gira Si, winkoraho. Haguruka ugende, haguruka ugende, akira n'ibyawe. Enda. Akira, biraha rwose, genda, genda dukemure ikibazo cyoroshye. Ahubwo n'aka gatenge, aka gatenge ni akacu, ave utakajyana ko rwose. Genda nawe ucuguse amabuna ahandi urebe iki gitenge, nawe azagiheraho nakira cyangwa hazaze n'undi acyambara. Basi bye, Imana izagufasha ukire. Murarira se? Hano ni kwa muganga, tugira imbabazi, no kwa muganga ntibazigira. Basi nzajya ngusengera. Asike. Yego yego, ntabwo ukurikiye. Kosha. Sa nigendere mbaho. Nawe ugira urwara ubukira, singaruke ngo nsange ukibundaraye aho ngaho Kigali. Kubera iki usenda bikwiriye kwihakana n'uwitwa ko ari umugabo wanjye w'ahazazaho? Ese nerekeze ko numva namaraga mfite amerekezo, isi yose ndayareba nkabura aho ngana. Ntibakagushuke bagushakaho ibyishimo gusa. Oh. Rimwe na rimwe ibyishimo byawe bizavamo amarira, cyumbwire ntibakagushuke. Ese kubera iki urubuze ndabikwiriye? Oh, kwihakana n'uwitwa ko ari umugabo wanjye wazazaho. Ese nerekeze ko numva nyamaraga mfite amerekezo, isi yose ndayareba nkaho ngana. Oh, ntibakagushuke bagushakaho ibyishimo gusa. Oh. Oh. Ntibakagushuke bagushakaho ibyishimo gusa. Oh, oh. Rimwe na rimwe ibyishimo byawe bizavamo amarira, cyubwire ntibakagushuke. Loveness, oh Loveness, turagukunda.